match mwahuraga n'ikipe ya Lyon Sport twa gikombe cya championnat birangiramo ukegukanye ni match ya goranyemo ko yaje kuhinduka ku munota wa nyuma uri yumvuta ndiyumva neza ndishimye kuko objective yacu ari gutwara igikombe nkuko twari twabiganiriyeho yaba bagenzi banje ndetse na staff urumva rero bigomba kunshimisha byanze kunze ni match wowe wikoreye analyse wavuga iki uko yageze ku giti cyanyu nikorana analyse nabako ni match yangendekeye neza ni match navuga ko natwaye ikipe yanjye nkuko bishoboka mu bishoboka byose nagejeje gukora ibishoboka byose navuga ko nakiha amanota meza sinajya munsi y'amanota meza kuko nakoze ibishoboka save nziza nazikoze ariko nta rwana buze igitego kwinjira kuko navuga ko ibyari ngombwa nagerageje kubikora twabonye Lyon Sport mu gice cya kabiri itagaragaza ubushake bwo kuba yabateza ikibazo gikomeye mwe na rimwe mukanyuzaho mukanyuma n'umupira mwabonye adversaire ukomeye kuko muzahanganira igikombe cyangwa mwiteza undi wenda uzagaruka afite ukunda ameze kuko mu mupira byari ngombwa kuko AS Kigali ari ikipe ikomeye ni ikipe ifite icyizere ni ikipe y'abana bakiri jene bumva ko bazi umupira kandi banabigaragazaga kuko ngira ngo nk'uko babivuze haraho byageraga ukabona ko Lyon Sport yabuze n'umupira ariko kuko yakora ikipe yari yatsinzwe nyine yagomba gushaka igitego kuko ngira ngo na remplacement zayo nizo zigiye kuyifasha kuko za remplacement zibasha kuyifasha zo kongera amaraso mu busatirizi utsindwa igitego mu minota ya nyuma niki mwaganiriye mugiye muri penalty twumvise ko tutagomba kubika umutwe bitararangira kuko burya penalty ikintu cya mbere ufite icyizere niwe ubasha kuganya resulta nziza nababwiye ko ngiye gushaka mu penalty imwe cyangwa ebyiri nabo bakagerageza kumfasha gutera penalty neza bakame umuntu ashaka icyo kunenga wenda ashaka kuvuga ko minota ya nyuma ubusa nk'utari muri match wenda ufite kubibona ese ni kujya ubibona wowe navuga ko nibyo koko ukurikije attention yo mu match uburyo yari imeze harahugera nawe kananirwa uri umuntu kuko burya gukina unapanga abakinnyi uvuga ugira gute bisaba kuba uri strong cyane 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 none ikipe irimo kubataka uburyo bitandukanye nuko ikipe itari kubataka navuga ko ku giti cyanjye ya ni ibintu byo byose biza mu myitozo gake gake bikagenda bikosora se bakagusinda ikipe wavuyemo uzo buryo wavuyemo umuntu atabura no kuvuga ko utari wishimiwe ni iki bivuze kuri wowe ani message nziza kuri njyewe kwisubiza icyubahiro kugaragaza ko wenda ibyo bavuze cyangwa se uburyo navuyemo n'uburenganzira bwawe wenda kuvuga ibyo bashatse ariko nkanjye nka Bakame niyo mpamvu iyi match navuze ngo nari nafashe nka match iremereye ni match ikomeye ni match nagomba kugaragaza kuko njye Bakame ntacyo umutima nshinja nkiri umukinnyi kandi ugomba gukora akazi kanjye neza akanya Lyon Sport kwifuje wayisubiramo icyo ni igitekerezo ntahita kumfa gufata aka kanya nta nagusubiza aka kanya hanyuma birasa naho nimero ya mbere mu izamu ikipe y'igihugu arimo asa nkaho yisubiza umwanya aho ntacyo nabivuga cya mbere ni shwa y'umutoza kandi cya kabiri ni njye ubwanjye ku giti cyanjye ugomba gukora kugira ngo njyemo ntago nzajyamo kuko ari izina ngo ni Bakame resulta nziza uburyo nzitwara match nziza nzakina nizo zizansubiza muri mwiza muri ikipe y'igihugu turabishimye cyane kuko iyo ngukoze agasevu keza ngo uribwira ngo byinjiwe Bakame cyane kubera ko baba bagomba kumotiva bari kure mba guhaguruka nivugisha ngo byinjiwe Bakame ngaho dutera akaburage kamwe akaburage hano muri nasiyonali tuburage aya ibyo byose ni ukubeshya njyewe nta gishyashya ni ibisanzwe Bakame nsusurutse ibintu aho bigomba gususuruka kandi wa mugani wa coach Antoine tukarya umunwa hejuru tukandika X mu gahanga igihe twagiye muri noze twagiye mu kazi